Nyagasani. Shuri, reka ngufashe, ndabona utabona Sha, aho mfasha pe. ugera. Mfasha rwose guhera uyu munsi. Cyakora, Imana ishimwe ko ubonye umuruho nduha. Ubonye ukuntu nirirwa mu kazi kamere nabi, basi wajya umfasha. Akagongo we! Ere. Ariko uyu munsi ndaza kuryama hasi kugira ngo nyine uyu mugongo umugorore neza, kuko ndumva wagira ngo narwaye rubagimpande. Noneho ejo ntabwo wakongera guteka. Aya, tuzadufatanya, njye nyine sinabishobora. Okay, mu kanya ibintu byose biba bigeze ku meza ubundi. Ariko umwanzuro ni uwu, ni ugushaka umukozi. Nabikwemereye. Ibyo urimo kumbwira byaba Louise ngo biki, ngo niduhura ngo bazampindura, baranegeka mu rugo rwanjye. Louise. Ariko Louise mupfa iki? No, nta kintu mpfa nawe. None se ko numva wamutinzeho cyane kandi? Chou, reka tubyihorere ibya Louise bébé, hein? Tuzaba tubivugana, tubyihorere. None se tuzavugana ryari? Oya, tubyihorere, twigire ku meza. Utazavana ibya Louise tutwaye imodoka turi ku muhanda. Waba yigize mushiki wawe ukunda, namuvuga nabi? Oya, ntazi. Okay, reka twigire ku meza. Mbega ibiryo bihumura! Cyakora ashobora kuba biryoshye, chou. Ariko se kuvuga ibyo kurya, nta nubwo nta kindi kintu N'ukuntu ubona. wateguye ameza, sibyo? Ubundi akantu kabuze ni kamwe konyine, ni ako kuza kunkomangira mu cyumba ugahita umbwira ngo be karibu ku meza. Noneho reka nkwereke. Yes. Subirayo, subirayo. Subira mu cyumba, hanyuma uze Subirayo. kumpamagara. Subirayo kugira ngo bikore neza. Cyakora ndasubirayo, sinkubeshye. Subirayo ni ukuri. Kugira ngo inshingano zawe uzuzuze uyu munsi wa nyuma. Subirayo. Okay. Subirayo. Njye nsubiyeyo numva. Injira, injira mu cyumba, subirayo, injira, injira. Okay, oya, injira, ndakinga. Okay, chouchou be. Ah, chérie. Darling, ese kutitaba? Oui, ndakumva. Ah, wansetse sha. Nyine kubera Wansetse. mbizi biri kwanga, uri ku like nyine uba wabikoze mbere ntabikubwirije, nibwo nari kumva biryoshye, ariko nta kibazo. Ubutaha. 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 Yes. Nzikosora. Niba uzongera kuntekera ubutaha uzabikora. Nga yizire umugore mwiza ku meza, wategure n'umugabo wawe. Okay. Icyakora ibi bintu biraryoshye koko. Icara ahangaha, icara aha. Dore Sha, aha niho biraryoshye. naguteguriye aho ngaho. Ukuntu bihumura neza byonyine. Ariko rero natetse byinshi na Nyagasani. Ushobora kuba wari ufite inzara. Sha chérie, kutagira umwana we. Reka kandi kuzana iyo ngingo. Hano yakagombye kuba yicaye ahangaha ati tukaba dusangira, ariko ntacyo, ntacyo. Ubu yakabagize. Reka dukore nk'aba bantu baba bazi kwizera, nka kwa kwizera kwa Aburahamu. Iyi meza, iyi ntebe nako, iyi ngiyi ureba, twassuminge yuko mbese tubyiyumvishe yuko hano hicaye Dutekereze ko hari umuntu. hicaye baby boy. Eh? Ese yicaye hano hagati Ushaka ko yacu. tuzabanza umuhungu? Eh, Umuhungu. Umuhungu cyane. Chérie, njye mba numva twabanza agakobwa. Basi noneho Ukuntu none ari se byiza, noneho mukaba musa. Ariko wajya wirata wenda mugasa, kakaba ari akayobe gafite imisatsi. None se ko ngiye numva nifuza Byaba umuhungu, biryoshye. ko numva nifuza umuhungu, wowe ukaba wumva wifuza umukobwa, waretse tugasaba Imana? Imfura niwe mwiza. Reka Waretse nkubwire se impamvu tugasaba ari mwiza. Imana bakaza ari impanga? Chou, reka nkubwire, Yesu, impanga. Hi, umuhungu Byaba ari n'umukobwa. ukubonekerwa. Ugasubizwa nanjye ngasubizwa. Kandi sha, Imana Okay. irabishobora. Reka tukure iyi ntebe, noneho tugiye gushyiramo intebe ebyiri z'impanga, umuhungu n'umukobwa. Ariko ukwizera ni nk'ibisazi kwe. Yego. Bon appétit, chérie, bon appétit. Oh, urakoze, chou. Ariko se chérie, kuvuga ni ugutaruka, amakuru ya aunty? Aunty, aunty wawe? Yego. Bo, Ntabwo muherukana se? Njyewe ntabwo nyaheruka. Kubera iki se ubundi ko mwumva Amakuru ye kandi nawe? Nuko nari nzi ko ari inshuti yawe mutamaraga kabiri mutavuganye, he? Niyo mpamvu nahise numva nakoza amakuru ye. Bya aunty wawe rwose, mbabarira udatuma ibyo kurya binanira, twirire, chou. Aunty se yakoze iki kandi, chérie? Ah, tubyibone, nawe muravugana, uri umuhungu we, mbabarira. Amaye nka data, ase ntukazajya unyinga ibintu byose gutyo, chérie. Amambere ahangaha warambwiye ngo mushiki wawe ngo ibiki n'ibiki, ngo ibitekerezo byo gushaka umukozi, ngo nuhura na mushiki wawe. Reka tubareke kuvanga ibintu rero, ndeke no guca ku ruhande. Yego. Aunty wawe. Niba hari umuntu umbangamiye, unzonze muri iki kigeragezo, aunty wawe ari ku mwanya wa mbere. Gute se, chérie? Inshuro zose ampamagaye, nta nubwo ambaza ngo amakuru, umeze ute, iki, ni ukumuhamagara: "Allo, va, ntibirakunda, ntibirakunda." Nawe ibyo bikunda ibyo ari byo, wazamumbarije iyo aunty hari ahantu azi bakopa abana. Chérie, Azajya kwikopesha, ariko akankura nk'urusaku, wagira ngo hari azi ko ngewe ndi hano mu rugo mbyishimiye, nishimiye kutabyara. Chérie, wowe aunty ariko nawe akazajya agutesha umutwe. Ibyo ni wowe ukwiye kubimubwira, mujye Oya, mumbabarira. Nawe uzajya umutesha agaciro. Cyakora nzaba ndeba iby'uyu Kuko muryango urusaku rw'abantu nashatswemo. Abantu aba, oya chérie. Ese icy'ingenzi si uko umugabo wagukunda? Ubundi abo ba aunty urabashakaho iki? Hari ugutunze muri bo? Hanyuma ejo naza nzakinga, naramuka aje kudusura ntabwo tuzamukingurira. Ntabwo, ntuzamere nka we, uzamwakire yicara aho ngaho, wakora ibyo akora atahe. Hanyuma Ariko nicara agatangira kumbaza ibyo. Akubaza ibiki se? Ngo ntibirakunda, ngo ndabirambiwe. Chérie, please, please, abo bantu bareke. Tunabyihorera ibyo. Abantu bareke, urajya utangiye gusubira kuri abo abantu, urabashaka wiki? Ntabwo uzabuza abantu kuvuga. Abo bantu- Kandi ikindi, iyo wumva ko ushaka kubuza abantu kuvuga, wari guhera mu nda ntuvuke. Uyu munsi twawutangiye neza, ntabwo nifuza ko twagirana ibibazo ibyo ari byo byose. Abantu turi kuvugaho, aunty n'uwawe ni wowe muzi kuruta jye. Ntiwambwiye ko ari we mama wawe? Uzagenda umuganirize, umubwire ngo ntabwo nkeneye ayo magambo ambaza umwana. Niba afite igisubizo yatanga, agitanga, ariko nkureho urusaku, mujye mubiganirira iyo. Sinkeneye kongera kumva ijambo rimuturukaho rimbaza umwana. Umwana hari isoko babahahamo se? Harya ngo nashaka gukora régime, ngo nakaze ibiro, nakaze ibiro. Ibibazo ubwabyo ndumva bimaze kungabanyaho nk'ibiro 20. No way, ndaragiye ngewe.